Urakoze cyane. Niho nari ngiye kugera. Uyu munsi iyo ubuze ikintu ubanza kureba ngo kuba mbuze aya mahirwe ndayateshejwe cyangwa nayitesheje. Igisubizo ku mpamvu zitumye iyo myaka 2 tudatwara igikombe cya Kiyovu Sport, abakunzi ba Kiyovu aho bari banyumve, baba abamambure, baba abayobozi, baba abafana, sibyo? Abakunzi bo n'ubu muzongera mubabone, tuzaba turi kumwe n'ab'i Butare, sibyo? Ariko icyo nshaka kubwira abantu ni uko nshaka kubabwira yuko Kiyovu Sport, uko twabonye umuyobozi mushya, uko twabonye abayobozi bashya, mwabonye ko hagiye habaho kuvugurura mu nzego z'ubuyobozi zose. Generali mwese muzi igihe yaziye, sibyo? Visi Perezida Karimu muzi igihe yaziye, siko kuri? Kuko ayo matora twakoze dutora Juvenal ntabwo bari bahari, ariko imbaraga abo bagabo bazanye muri komite, Juvenal ntabwo yigeze yongera kubona ko ari wenyine. Niba Juvenal yafashwaga n'abayovu babona ko hari icyo yabamarira, niba yafashwaga n'abanyaburayi yabanye nabo, uyu munsi General akaza nawe hari abandi bazaza bamukurikiye, Karimaze hari abandi bazaza bamukurikiye, sibyo? Bivuga ngo imbaraga zagiye ziyongera. Igikombe tukiburishijwe n'iki rero? Igikombe tukiburishijwe n'uko umubare w'abafasha ubuyobozi buriho uracyari mutoya ugereranyije n'umubare ukwiye kugira ngo dutware igikombe. Nicyo gisobanuro kitarimo politiki. Ubwo muzize amafaranga se? Kuko gufasha ni ibiki? Kuko Kiyovu Sport narakurikiranye ugereranyije ndetse n'umwaka ushize, nubwo mwabwaga ba kabiri, ni Kiyovu Sport itarigeze itaka umushahara uyu mwaka, uretse wenda muri Fazari cyagiye abakinnyi ba narandera. Ariko impamvu ngewe ntanabyemera, ubwo umuntu yakwibaza niba buri gihe iba ari imikino ibiri ya nyuma. Ubu wavuga ko Kiyovu Sport buvuze ubufasha bw'abantu, kandi twarabonye mugenda amakwasiteri 40 ingahe, ahubwo ariko wabonaga abantu baraho abakinnyi bahembwa. Murakoze. Nababwiye ko iki kiganiro ni ikiganiro dukoze cya mbere dusoza shampiyona, tuzakora n'ikindi gikombe cy'amahoro nikirangira, kuko iyi radio tuyisangamo. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo abantu bakunda byacitse ntibakunda ukuri, sibyo? Ubu abantu baragira ngo ufate ibibazo byawe ubyegeke ku bandi kugira ngo buri muntu ahumeke. Ni mwebwe Kiyovu bwacu urimo kubyumva? Ibyo abantu bakoze buririye ku byo twebwe ubwacu tutikoreye. Ubwacu iyo tuza kwikorera ibyaturebaga ntawe uri kudutwara igikombe ngo bishoboke. Ibi ngibi ubirebera hehe? Uyu munsi ubuyobozi rekizisiyo yabwo bukoze iravuze iti wenda turashaka miliyoni 3 zo gutanga prime, twatsinze Rutsiro n'urugero, sibyo? Mbere yuko dukina na Musanze mureke tubanze tubone prime ya Rutsiro. Uraza kureba iyo ufite umwanya wo kwanaliza buri kintu, uraza kureba ngo tugiye kujya gukina na Musanze, ayo dutsinda Rutsiro 3 badusabye habonetse zingahe? Ibyo urabireba. None ko niyo mpamvu nakubwiye ngo rero imodoka mwabonye mu muhanda z'abakunzi ba Kiyovu Sport, mboneraho n'umwanya wo kubashimira cyane byimazeyo, sibyo? Buri wese twari twiyemeje ko agiye gufunga izamu rye. Niyo mpamvu nakubwiye ngo ndi proud, kuko izamu ry'abakunzi ba Kiyovu, izamu ry'abafana ba Kiyovu ryagaragariye ijisho rya buri wese. Shimira na mugenzi wanjye Claude washimye ubwo bwitabire yabonye budasanzwe, sibyo? N'uyu munsi ni umusingi abantu bakwiye kuba bubakiraho. Aha rero ndagira ngo mbwire umuntu urimo kwibaza ngo iherezo ni irihe, Imana dupfikinaye. Ariko utarajya kure, hari declaration z'abayobozi twabonye twere kubica ku ruhande mu minsi yashize ba Kiyovu. Yego, bavuga bati amakipe tujye no kuri Claude, ibibazo byose turahita tubaza twimuke. We avuga ati Meddy yaravuze ati twere kwitwaza abandi, avuga ati abantu bose basa naho badufitiye ishyari, ubwo avuga amakipe yose, ku buryo ajya gutegura umukino umwe bose amaso bayahanze ku mukino umwe, bigatuma rimwe na rimwe baturusha imbaraga zo gutegura. Nka General yarabivuze aho hantu Hemedi, nubwo wenda uvuga uti abantu bashobora gushakira ahantu ibibazo bitari, nta ako kantu ntabwo kaba karabakomye mu nkokora, wenda mukaza kurushwa intege n'imbaraga z'abantu benshi cyangwa n'amaboko y'abantu benshi. Urumva ikintu General yavuze ari president wa association, hari icyo nkeneye gusubizaho kongeraho. Njyewe nakubwiye ko nshinzwe imibereho, nshinzwe ubuzima, nshinzwe guhuza ibikorwa by'abafana. Ibyo Kiyovu yakoze, ibyo yavuze nk'umuyobozi, sinabura wenda kugira commentaire kiraho nk'umuntu, ariko ndagira ngo nkubwire assessment yanjye umuntu aba yaravuze ngo amakipe yose atifuza ko Kiyovu itwara igikombe. Bivuze ngo Karinda Emiri, Korode, Rutsiro, Espoir zose zarabarwanyaga. Ngira ngo niba General ariwe wabivuze kandi aracyahari na misi yarimo, nawe muzamutse. Nawe niko bibona. Kugira ngo azabaha ibisobanuro. We yarabivuze. Yanjye ni ya General biratandukanye. Nyine nawe niko bibona. Ngo niko mbibona ukambaza ikimenyetso cyatumye mugwi Nyagatare wowe nkuko wabibonye muri rusange, kuko niho abantu benshi bari bateze amaso bakanagenda banamentioninga cyangwa banabamensiona amazina ya bamwe na bamwe bagiye bafasha Sunrise atari abanya Sunrise. Ntacyo wahabonye, wabonye ari Sunrise. Y'imbaraga zayo zonyine, wowe wabibonye ute ku mukino? Sunrise twagiye gukina nayo, tujyana imodoka nyinshi, tujyana abafana, bageze hariya rya Bega ku nka baririmba yuko nta mpamvu yatubuza gutwara igikombe, ko twabonaga ko tugomba kugitwara. Iyo bamaze kugera mu kibuga bikajya mu rwego rwa technique, umufana kweri muri technique uragira ngo nkubwire iki? Ubwo ndakubaza wenda amaboko yandi. Namwumvise, reka tujye kwa Koro, turaza kumugarukaho. Koro, shampiyona irangiye muri aba gatatu, mwigeze kuyobora mushyiramo amanota niba ari 6. 6 se gusa? Byagenze uyu mwaka wabagendekeye. Shampiyona igitangira nta wundi wavugaga uretse Korode. Mufite 18 kuri 18. Byaje gupfa bite? Murakoze, reka nanjye mbanze nshimire wa muganira Radio Flash ndetse n'abatumirwa twavuganye ko tuzahurira nk'uko nabivuga mu kanya. Wenda ikindi wenda nonge nashime yuko ko tuvuze shampiyona ari byo tuzavuga by'igikombe cy'amahoro, nonge nshimire ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko iyi shampiyona twayikiriye umutekano mwiza, nta kibazo, ku buryo aho abafana bose bashoboye kujya ba Rayon Sport nta kibazo bahuye nacyo. Turabishimira cyane cyane wenda Perezida wa Repubulika wacu mu gihugu cyacu gifite umutekano. Nongera nshimire Perezida wa Rayon Sport kuko na komite bakorana, kuko ukoze evaluation y'imyaka 3 Perezida amaze wa Rayon Sport, hari ibyigenda tugenda twevuriwa araho tuva naho tujya. Ibyo kandi nibyo atubwira kandi byumvikana, kuko uko abafana ba Rayon Sport uyu munsi bari gufasha ubuyobozi bitandukanye n'iminsi yashize, ku buryo abantu bagenda bahuriza hamwe cyane. Ubwo rero twashimira n'amafani club, ndagira ngo duze kugera ku cyo mu kibuga ibyo mbirangije. Hashimira n'amafani club kandi nayo yitanze kugira ngo bafatanye n'ubuyobozi, fan club yose muri fan base ko bagerageje kwitanga. Hashimira na komite ngishwa nama cyangwa abantu bavuga ari kijyana nabo uburyo bashoboye kugira ngo bafatanye n'ubuyobozi byose bigene neza. Hashimira n'abafana muri rusange n'abatamu fan club tunakangura kugira ngo bajyemo, ko nabo bakoze ibigomba kugira ngo bikorwe. Ikindi nkashimira na Ferwafa, kuko ntago muri no champion ntago Ferwafa twabanye nabi cyane, kuko sinatwe gusa no muri champion muri rusange ibyagenewe bikorwa ukabona ko abantu bagerageza kubyumvikanaho kandi bigakemurwa. Ikindi no gushima inzego z'umutekano, ubwo ndavuga polisi rwose, umuyobozi wa polisi nta muhoranye rwose, abasore muri special force badufashe ku masitade rwose turabashimira. Ariko menya mwarakanzwe usigaye uno wananditse. Oya, ikibazo cy'ubukangwa ariko yevuga ibintu biba biri professional, ntabwo uri ubwo kera ntabwo byabaga biri professional kuko ntabwo wandika. Kwiyabuza amagambo. Uvuze ko shampiyona yatangiye ari byayifashije. Mfite impungenge ko ararangiza irashimira. Mvuye kuri Hemedi atatubwiye uburyo arimo avuga. Kasoze gakereko nkakujyaho. Kasoze gakeya ibyanjye. Rega abantu ibitekerezo bimwe. Ikindi nshimira mva Leonidas wese nawe uri umuyobozi burya ibyawe nta wamenya neza uko bihagaze. Noneho nkashimira n'inzego z'umutekano ayo munyamakuru abari hose, ni umuyovu ni umureyo ni umwaperi byose. Cyane cyane gukekagura ibyare yari aho ngaho ngo ndi umuyovu. Ntabwo nabura gushimira, uvuze ko shampiyona yagenze, ntabwo nagushimira cyane cyane ingabo z'igihugu, abantu bo muri Nyungwe uburyo badufashe ubushize tugize n'utubazo kwa pane tujya gukina i Rusizi. Ibyo byose ni ibintu byagiye bidufasha kugira ngo bigende neza, ndetse na timu ya security ya Rayon Sport na protocole muri rusange bitwaye neza. Ibyo byose rero nibyo byatumye ikipe mu kibuga nayo igerageza, nicyo warumbajije, ikipe itangira neza, ariko nyuma tuza kugira ikibazo cy'imvune. Igice cya shampiyona cya mbere kigiye kurangira nibwo ya manota agera hafi ku 9 ngira ngo yagiye bayapangura agenda avaho, ariko byagaragara ko hari ikibazo cy'uko nyine abakinnyi benda batari swadi twavuga ko yari ntoya ugereranyije n'abakinnyi bagomba kuza mu kibuga, ari nako ubuyobozi bwaje kwicara burareba mu giciro cya kabiri cya shampiyona bwongeramo amaraso mashya, nibwo bwazanaga Bawojera na Baruvumbu, ku buryo ari difference yakozwe. Ikipe irongera isura ku murongo, turakina ku buryo twari tugeze ku mwanya ku mukino wa nyuma, natwe mu bikombe bitatu byateretswe mu turere dutandukanye, natwe Nyagatare cyari cyaje. Bivuga yuko rero hari imbaraga zashyizwemo, ariko umupira nyine niyo mpamvu ugira ukuri kwawo, kuko ngira ngo turi kuri match ya Gorilla n'ibintu byahindutse, abantu bagiye muri mood yuko biri bugende neza, ariko muri Rayon Sport ntabwo tukunda kubyira mbere y'umuziki, twemera resultat zije, kuko cyane cyane resultat za Rayon Sport abantu benshi bazigize mu ruhare. Nkabona rero muri mwanya wa tubonye abantu benshi bazigize mu ruhare izo inziza se imbi resultat za Rayon Sport, nuvuga ngo iyaboneka yaba ari mbi abitanga babitanze. Bikanga, niyo mpamvu umupira wo gutsinda. Nagize ngo uravuze ngo hari ababatumye bambi. Oya, unyumve neza, Ikinyarwanda kigira vocabulaire nyinshi. Bisobanura nyine. Ndashatse kubwira ko twe twemera yuko habaho gutsinda, kunganya, urumva, no gutsindwa bibaho. Icyo gihe rero ibyo byose byagiye biba, uwo buri wese ntabwo tugaya ngo ntacyo atari yakoze, ahubwo hajemo iby'umupira. Umupira ntabwo tureba mu Rwanda gusa, ejo bundi wabonye shampiyona mu Budage uko byagenze, wabonye mu Bwongereza uko byagenze. Nkumva rero tutakwigaya, ariko nanone ari icyagaragaye cy'uko hari ibigomba kuvugururwa, cyane cyane mu kongera squad y'abakinnyi, kugira ngo abakinnyi, niba umukinnyi yavunitse, tubone umusimbura mu buryo bwihuse cyangwa bajya kuganya ubushobozi. Ariko ibyo byose biterwa n'iki? Nuko ikipe igenda yubakwa step by step. Nkumva rero iyi shampiyona yari shampiyona ikomeye cyane cyane ko nubwo ubirebye uko igiye kurangira, irangiye buri wese avuga ati birashoboka ko natwara igikombe. Ariko rero ntabwo ndiba ugiye kugira uwo mblaminga ngo byagenze gutya, byagenze gutya. Ni wowe ubwawe. Ni twe ubwacu, nk'uko twabivugaga, ibyakozwe ibyagenze neza ari ibyacu, n'ibitaragenze neza nabyo ni ibyacu. Ntawe tujya gutwerera umutwaro wundi, ni iby'abareyo, turabifite nk'abareyo. Nubwo turi gukina igikombe cy'amahoro tuzaba tubigeraho nabyo, ariko nabyo biri mu byavuye mu résultats za shampiyona. Bivuga yuko rero tutishimye cyane nk'uko byagomba gukora shampiyona. Kuzamura igikombe cya shampiyona ntacyo bitwaye, ariko ubwo turaza kureba muri chance dusigaranye y'igikombe cy'amahoro kugira ngo turebe ko igihugu tuzagisohokera, nubwo wenda avuga ko uzagisohokera, ko turifuza kuzagisohokera twanabikoreye ndetse dufite n'igikombe. Numva muri make ashimira muri rusange bagizemo no kugira ngo tube turangije ku mwanya mwiza, ariko uduha nuko twazasohokera igihugu muri rusange.